ikanzi kuri Afro Hills TV tugarutse mu gace ka karindwi inkuru yacu inzira igoranye y'urukundo urukundo rwa Alice na Prince inzira itoroshye y'inzitane gusa mbere yo gukomeza reka tubibutse ko ushaka kugira icyo dusangize cyangwa inkuru ushaka kudusangiza wadumagara kuri telefone ariyo 0785 13 19 119 cyangwa ukatwandikira kuri info@afrohillnews.com kandi ntiwibagirwe gukomeza gusoma amakuru meza akoranye ubuhanga kuri www.afrohillnews.com. Mu gace ka gatandatu duherukana Alice agiye guha James igisubizo. Ese yaje kumwemerera ko bakundana cyangwa urukundo rwa Prince ruracyamuririmo? Ikaze iyi ni episode ya karindwi. Mu mutima wanjye numvaga nafashe icyemezo ko nta kindi kintu ngomba gukora usibye gukora ikintu icyo ari cyo cyose cyazatuma basi nanjye nzababuza umutima wa Prince. Ese buriya byari ukumubabaza cyangwa byari ukwibabaza? Mu gihe James yari ategereje igisubizo muha narabanje ndamubaza ngo se James igisubizo cyose ndi buguhe witeguye kucyakira cyangwa? Nawe arambwira ati pfa kuba atari kibi gusa wowe. Njye musubiza nseka n'agatwenge nti usanze ari cyiza bikakurenga se ukananirwa kubikontrola ubwo wabigenza ute? Nawe ati ndabishobora yewe mbwira. Ndangije nigira nkaho mbayise yezi ndamubwira nti ese James waba uzi impamvu ntakiri kumwe n'umuhungu twakundanaga? Arambwira ati oya sinyizi. Ati niyihe se? Ndamubwira nti njye na Prince twarakundanaga cyane kandi nubwo yambabaje ndabizi ko n'ubu aje akabona uko angeraho yanyifuza ko dukundana. James aba arambaje ati none se ubushaka kumbwira ko dutandukanye akakugarukira wahita unsiga koko? Ndamusubiza nti oya nshuti si ibyo navugaga kuko kugira ngo dutandukane nubwo amakosa ye ariyo yabiteye ariko ninjye yafashe umwanzuro wo kumureka. Rero humura n'ubundi gusubirana aracyabishaka ariko byose biva ku cyemezo ntafata si iki. Ahubwo rero icyo nashakaga ni ukukubaza niki? Ati uteze yombi. Ndamubaza nti urumva witeguye kumuza amarira yose Prince yaneje? Ukanyibagiza agahinda n'umubabaro n'agasuzuguro yatuzuguje udukobwa tw'inshorekeze? Nkazabaho ubuzima bwo kutongera kubabazwa n'urukundo kugeza njye nawe Imana ibyinye ko tuzibanira? Niko kumubaza ngo uri tayari tubijyemo? James mukuntu bizera abanjiritse umutima. Ibyo ni byo ushaka gusa? Basi se nanjye ngusaba akantu gato mbere y'uko umwemera ibyo nsabye? Ndamubwira ni nta kibazo. Numvaga agiye kunsaba ibintu bikomeye dore ko ubu byateye n'abagikunda nawe ataryamana. Nibyo numvaga agiye kunsaba ko tuzajya twikorera urukundo usibyo kubanza ntari kubyemera. Maze aba arambwiye ati ikintu nshaka gusaba ni iki rero? Wanyemerera ukaba umutima wawe wose nanjye nkaguha uwanjye maze buri wese akajya yita ku mutima wa mugenzi we? Maze ubundi umutima wawe nkawitaho nkawomora ibyo bikomere watewe n'uwo musore wari utunze zahabu atabizi yarangiza akayijugunya uko yiboneye? Maze nkazamujya imbere mwishungura nkamwereka uburyo yatakaje ikintu cy'agaciro gakomeye mu buzima bwe kandi ko azabyicuza ubuzima bwe bwose? Wow, mbega amagambo meza nari mbwiwe. Numvise yaba nari muri hafi nari guhita muhobera nkamusomagura nubwo kare turi kumwe nari namwimye amahirwe yo gukora ku tunwa twanjye. Kubera ukuntu amagambo yari amaze kumbwira numvaga ndyoheye cyane mu matwi namaze akanya ncecetse nta kintu ndamusubiza nawe nimba yarikanze akagira ngo arasebye. Abambajije adidemanga ati none sari mubwiye amagambo akubangamiye ko ucecetse utari kuvuga? Nanjye kubera kwishima n'utugire twari twaje mu maso ubwo namubwiraga nihanagura ni wa yasha muhungu mwiza nakusa nari mwakoze ahubwo wambwiye amagambo nshimishije uzi ko nanjye no kurira ariko? Nawe arongeye ati ariko ntukarire mukobwa mwiza ni ukuri nubwo nari kubona uri kurira ariko umenya bitakubera ni ukuri byaba bisa nabi pe. Ubundi ikintu kibera umukobwa mwiza nkawe ni uguhora yisekera nako gashinya kawe kirabura nako kanyinya kawe guhora mubona mu maso yanjye ubanze nubwo naza abona aba bamarayika birirwa batubwira njye na nazi ntacyo byabintwaye ahubwo se buriya siwe marayika murinzi wanjye mukobwa mwiza? Aba arambajije ati ese ngusaba kandi kantu kamwe basi? Nanjye nti nta kibazo mbaza. Aba arambajije ati
wanyemerera nkajya mwitira marayika murinzi wanjye Sheri. Mba ndamubwiye nti so ni wawe ukabije koko James? Ahubwo se ko utatuje ngo nguhe igisubizo cya nyacyo nimba mwemerera kuko umutima wanjye cyangwa umwigumanira ngakomeza kwibanira n'agahinda ka Prince Yaney? Abanciye mu ijambo ati nongere ngusabe akandi kantu nti nta kibazo. Abarambwiye ati basi se ntabwo byakunda ngo mu biganiro byacu tuzajya tugirana bya buri munsi izina Prince ntizongere kujya burigarukamo cyane nimba nta kibazo? Maze musaba imbabazi kuko nanjye nabitekereje ubu numva ni ubucucu guhora ngarira izina ry'undi muntu mu biganiro by'umuntu twari tugiye kujya twitana abashiri. Namwijije uko bitazongera maze ndangije ndamubwira ni rero James ndagusabye basi ntuzambabaze njye iyo ngiye mu kintu nkunda kukijyamo wese kandi nkakijyamo nyigiye mu bya nyabyo. Rero ndagusabye ntuzigere utekereza ku kintu cyo kumbabaza basi na rimwe. Anyizeza ko bitazaba ati koko urumva najya kubabaza kamarika murinzi Imana yanyohereje koko? Ubwo se njye naba nikunda koko? Reka nkubwire Alice mwiza, aho kugira ngo njye nkubabaze njye nakwibabaza basi bikagira inzira kuko ubuzima bwo kujya nibona nakubabaje naho utaniye no kubona ndi kuzimu pe. James utuntu twose yambwiraga numvaga ari dushya mu matwi yanjye. Mumva uwamunyegereza nahita muhobera disi. Prince yari yaranshyizemo ibintu byo guhoberana cyane nubwo nari akana ko mu cyaro ubanza nari narafashe udushyo tw'abazungu. Si ubundi sindi kwikinara aho ubanze nanjye nikinye kabisa. Twaravuganye biratinda umenya twari gupanga na bizinesi gusa. Imyaka y'ubuto iraryoha, nakwifuriza ko iyo mukayibanamo n'abantu ukunda kandi nabo bagukunda. Ariko nanone akaba ari abantu bagukunda kandi batakwifuriza kujya mu bibi na rimwe. Twaravuganye biratinda twikanga saa cyenda z'ijoro zigeze tukiri kuvugana. Ndebye ku isaha ndikanga mba ndamusezera ariko ntiyabishakaga. Ndangije ndamubwira ngo erega muhungu mwiza nanjye kuvugana nawe biri kundyohera cyane. Ariko basi wibuke ko telefoni ndi gukoresha ari iya mama kandi arayikenera mu gitondo. Ibaze rero nsanze umuriro we namumazemo ubwo namubwira gute koko? James yarumvaga cyane disi, yaranyumvise ariko anyiziza ko agiye gukora ibishoboka byose basi akanguraga telefoni ku buryo tuzajya tuvugana twisanzuye nta byo kwikanga mama. Naramushimiye nanjye numvaga nshaka basi gutunga agatelefoni nk'abandi bakobwa bose nahora niriya mama dore ko musaza wanjye wose nari kubitinyuka kuko yari guhitamo icyo ngiye kuyikoresha. Narabimwemereye ariko nanone musaba nubwo twajya tuvugana bingana gute tutazajya dutinda cyane kuko agomba kujyayo kuko ndi umwari kandi ko ugomba kubyuka kare basi nkagira uturimo nkora two mu rugo. Abarambwiye ati erega nanjye byari ibika byo humura sinakwemera gukesha. Ubwo se njye naba ndi kugufasha iki nk'umuntu ugukunda koko? Humura tuzajya tuvugana mu ibyangombwa gusa nanjye sinabangamiraga umuntu nkunda ni ukuri. Byararangiye turasezerana tubwirana ko dukundana biraho. Njye nari narabyiyumvamo ariko nawe nagabishyize ku rundi rwego. Bwarakeye iminsi irakomeza iricuma twibaniye neza nta kibazo ari nako iminsi y'ibiruhuko igenda yegereza ku musozo. Nyuma y'umubabaro Prince yari yaranteye nari ntangiye gusubira mu byo nakwita nk'ubuzima busanzwe kuko nari nsigaye nseka nkabona uwambwira utuntu twanjye nkumva ndishimye nkabona umuntu utsetsa ibintu nk'ibyo. Dore ko James yari yaranguriye n'agatelefone gusa nta muntu n'umwe wo mu rugo wari ubizi ko ngafite kuko bose nari narabibahishe. Najyaga kuyitaba nkajya kwihisha kuko sinari nakabonye ibisubizo nabaha by'aho nayikuye. Gusa nuko wagira ngo umunezero wanjye igira abazimu. Umunsi umwe niyicariye mu rugo mu masaha yine za mu gitondo ubwo nari maze gukora uturimo twaho mu rugo mbona haparitse imodoka mbona havuyemo Claude twiganaga ariko akaba yarabaga muri karitsiye z'iwacu n'ubundi. Naramubonye ndikanga mba ngiye kumusanganira ndamusuzanye ese kuri waguze imodoka ryari? Nawe ati twaragafashisha aseka cyane. Abarambwiye ati rata se ngiye umwana wo mu rutumva ingoma nakureho imodoka nk'iyiko kugira ngo nyicare mu kari wambikesha sha ninjye ubikesha gutugora. Tukiri muri ibyo mbona Prince sose muri iyo modoka naratunguwe ndavuganye ese nigire mu nzu mwihorere kuko numvaga atanshimishije na gato. Mpita mpindukira ngiye kwigira mu nzu abarankuriye ngo ese basi ntiwanansuhuza. Nadusoreje agace ka karindwi
Ese abarisa demerera Prince bakaganira basi cyangwa Prince arasubira yaho. Naho ubutaha mu gace ka munani, Imana ikomeze ibane namwe kandi mwibuke gusangiza ibiganiro byacu inshuti zanyu kandi ntimwibagirwe gusoma amakuru kuri www.afrinews.com. Imana ibarinde, mukomeze mugubwe neza.